imana ibaho umugisha reka sabe umuntu dusome ijambo ry'imana se n'abari fose gufasha mutangire 24 ayere ku murongo wa 44 ageze ku murongo wa 51 utangire urongo wa 24 48 ageze mu 51 nimba yahabonye hadusomere tuzasimbuka dusome n'ahantu Petero wa mbere icyo byaho bitatu murongo wa mbere kugeza ku murongo waho wa 7 reka dusomere yegere hano imbere nta kibazo aza dusomere reka dusome itangiriro ibice 24 umurongo wa 48 kugeza ku 54 dusome ndunama nikubita hasi nsenga uwiteka mbaza uwiteka imana ya databuja aburahamu yanyoboye inzira ikwiriye muboneremo umukobwa wabo wa databuja musabire umwana we nuko nimushaka kungirira kugirira databuza neza nimumurerege nimumbwire nimumurerege basaba rwose meze gutuza kuvana ijambo ry'Imana kuko ni umugisha ukomeye twaje hano mu mushinga w'Imana twaje mu mushinga w'Imana kandi yari umushinga w'Imana abantu batuza bagaceceka bakumva iby'uwo mushinga turashima Imana ko Imana ari Imana nziza kandi ari Imana y'urukundo Imana ireba icyo umuntu akennye yarangiye
yajeni adamu yarafite ibintu byose akeneye ariko ntiyigeze ashira gahinda cyangwa ishavu yahoranaga ibibazo yinyoza yumva atanezerewe yuko ari ngombwa yuko yamuha umunezero bibiri ivuga neza iravuga ngo yaramusinzirije imuremera umugore imukuye mu rubavu iramukangura iramumuhereza niyo mpamvu navuze ngo ni umushinga w'Imana kuva ku kanya Adamu atangira kunezerwa atangira kugira ibyishimo rero turi umushinga w'Imana kandi ni umushinga mwiza Imana yacu ihabwe icyubahiro kuva icyo gihe rero abantu batangiye kugwira kandi bamererwa neza bagubwa neza muri iki gihe aho twasomye rero mu itangiriro n'ubundi tuvuga ku mwana wa Aburahamu Isaka Aburahamu yabaga ikanani aho Imana yaramujyanye mubwira ngo izamuhindura ubwoko bukomeye amaze kuronka Isaka aratekereza aravuga uko biri kose ntabwo nkwiriye gusabira umwana wanjye hano mu gihugu cy'amahanga aravuga ngo uko biri kose nkwiriye kujya kumushakira umugeni iwacu impamvu yavuze ngo azamushakira umugeni wabo ni iyihe nuko yari yizeye imico y'iwabo yari yizeye ko namukurayo azamuzana nk'umuntu ufite imico myiza bigatuma umwana we yubaka Aburahamu agira umushinga mutima wiwe uko umwana yagiye akura Isaka akomeza agenda bitekereza kugeza igihe Isaka yakuriye kugeza igihe Aburahamu yashatse igisonga cye ashaka igisonga cy'umwizerwa buriya tugira abantu baranga abandi ariko ugize umuranga mubi yakurangira nabi Aburahamu areba igisonga cy'umwizerwa aravuga ati uyu niwe nkwiye gutuma iwacu akajya kunsabira yo umugeni w'umwana wanjye Bibiliya ivuga neza akimara kumuhamagara amubwiye ngo egera hano ushyire ikiganza cyawe munsi y'ikibero cyanjye nkurahize ndashaka kurahiza ngiye kohereza iwacu mu gihugu cy'iwacu aho uzajya kunsabira umwana wanjye umugeni kandi aramubwira ngo iyi ndahiro nutabikora neza ugasabira umwana wanjye hano mu kino gihugu ntuyemo iyi ndahiro izagufata Bibiliya ivuga neza aramurahiza amaze kumurahiza arangije umugaragu aragenda hari amagambo meza umugaragu yavuze mbere yuko ajya mu kira gihugu Aburahamu yaramoherejemo yarabanje arasenga nta muntu n'umwe ukwiriye kujya gushaka umugore atasenze cyangwa ashaka umugabo atasenze Yuda senze uhura n'ibibazo bikomeye yarabanje arasenga aravuga ngo mana ubwo databuja angize umwizerwa akaba nyizeye akaba ntumye umugeni w'umuhungu wiwe ndakwinginze ubwo nzagenda urugendo rwanjye nzagende amahoro kandi avuga ijambo rikomeye aravuga ngo umukobwa wese tuzahura akaba ari umukobwa mwiza ukwiriye umuhungu wa databuja uwo databuja asaba Imana aravuga ati uwo uzamume kandi ndashaka kuba azaba afite indangagaciro arasenga arangije afata indogobe afata ibintu byose bari bamuhaye afata urugendo aragenda Bibiliya irambwira ngo ageze mu gicamunsi agera ahantu igihe abavomyi bajya kuvoma ubundi abavomyi bavoma nimugoroba abakobwa abadamu basohotse bajya kuvoma nawe ngo yari afite inyota nyinshi cyane Rebeka asohoka nawe agiye kuvoma mu kuvoma kwiwe ahura n'uwo mugabo w'umugaragu wa Aburahamu amusaba amazi yo kunywa undi aramubwira ati reka nyakuzanire kandi nibyo uwo mugabo yari asabye Imana akimara kuyazana gakeya
Rebeka yaribwirije akimara kuyamuha aramubwira ngo wanyemerera nkuhira n'ingamiya zawe umukobwa ufite indangagaciro wibwiriza arangije yuhira n'ingamiya uriya mugabo akimara kubibona ngo arapfukama ashima Imana abwira Imana ngo manda gushima yuko wahiriye urugendo rwanjye ibyo nari nagusabye ndabibonye urabimpaye aravuga ngo uyu niwe mugeni ukwiriye umwana wa databuja ngo arangije afata isheni nziza arayimwambika arangije afata impeta nziza arayimwambika ndetse Rebeka agize ubwoba ngo ariruka ngo ajya kubibwira iwabo Yesu nashimwe cyane ababwira iby'uwo mugabo uko bigenze ngo musaza we ahita yiruka ngo ajya kureba uwo mugabo aramubwira ati mbese ni iki cyaguheje inyuma ngwino hano iwacu Yesu nashimwe cyane Bibiliya ibivuga neza aya magambo twamaze gusoma hano niyo yavuze akimara kugera hariya niyo yavuze aravuga ati Imana ishimwe ubwo nayindi wacu kwa Aburahamu kandi Aburahamu yarasanzwe atuye mu kino gihugu yarantumye ngo njye gusaba umugeni kandi ndasenga nsenga Imana nyibwira amagambo akomeye ngo nima umukobwa nkagira icyo mubwira nkabonana umukobwa uzi gusubiza uzi kuvuga neza uwazaba akwiriye umugeni w'umwana wa databuja none nahuye n'uyu mukobwa ibyo namubwiye byose byahuye n'ibyo nasabye Imana nuko arangije ababwira ayo magambo akomeye amaze kubabwira nuko Labani aravuga ati none nimba ari byo wasabye Imana nguyu umugeni turamuguhaye ngaho gira gute mutwara iri jambo ryanejeje cyane ubundi buriya ikinyabupfura umuntu arakivukana kandi akagenda akitoza azi kuvuga neza kuko nta umenya aho bwira ageze uyu mukobwa yakiza kuba ari umuntu utazi kuvuga cyangwa se ari umukobwa w'imico mibi ntabwo mu byukuri isezerano ryaguma kumusohoraho Yesu nashimwe cyane Bibiliya ibivuga neza buriya umuntu uvuga neza ijambo ryiza ni muri umuna w'iki w'Imana Yesu nashimwe cyane iki nicyo cyonyine cyabaye ikimenyetso cy'uko ari umukobwa utoranyijwe yemwe bakobwa ushobora gutoranywa utazi ko watoranyijwe nyamara ni byiza ko buri munsi uko bukiye ko bwije wajya witwara neza Yesu nashimwe cyane hano rero mu rwandiko rwa mbere rwa Petero naho hatubwiye amagambo akomeye hatubwiye ngo inshingano y'abagore n'abagabo hari inshingano nubwo bimeze gutyo urugo kugira ngo rubeho rufite inshingano ntabwo urugo rupfa kubaho gusa ahubwo urugo rugira inshingano yaravuze ngo namwe bagore mugandukire abagabo banyu kugira ngo abagabo banyu nubwo batumvira ijambo ry'Imana bareshywe n'ingeso zanyu nziza hano Petero we yandika yaravuze ngo birashoboka yuko abagabo batumvira Imana iyo ugiye kureba generasiyo iyo ugiye kureba uburyo abantu bangana mu rusengero ubona abagabo ari bakeye abagabo batinda kumva batinda kubyumva neza baravuga ngo reka tubane turebe ariko hano umwanditsi yaranditse ngo nubwo abagabo batumvira Imana ariko ingeso zanyu nziza niba zibona zibahindure niba abona ingeso yawe niba abona uko witwaye bitume umugabo ahindukira nta jambo ubashije kuvuga Yesu nashimwe cyane ingeso y'umugore nziza ishobora gutuma umugabo ahindukira agakizwa nta kintu wamubwiye arakomeza avuga aya magambo akomeye aravuga ngo imirimbo yanyu yo kuba inyuma ahari wenda muho umusatsi cyangwa mushyiraho amaherena cyangwa se mukanisha ibyenda ahubwo umurimbo wanyu ubi uwimbere mu muti arizo ngeso nziza umurimbo wawe ube uwimbere mu muti
Ntube uwo kuvuga ngo wambara imyenda myiza niba kureba babone rwose ariko bareba ingeso bagasanga ingeso zawe zidakwiriye kuba uri umumama cyangwa se uri umukobwa mwiza Hano abivuga rero yaravuze ngo umugore mwiza umugore ushimwa n'Imana umugore ufite umutima umurimbo we n'umurimbo udashobora kwangirika afite ubugwa neza afite amahoro menshi afite kuvuga neza uzi ko ari umuntu uvuga neza nubwo yameze uko ari kose kubera ineza yiwe bigatuma umuntu agira gute akundwa hakaba nundi wabona rwose asa neza ariko ijambo yasohora ijambo bigatuma abantu bose yifata hehe ku munwa Yesu nashimwe cyane Bibiliya yakomeje ivuga ngo nkuko abagore ba kera biringiraga Imana ndetse bavuzemo na Sara bakita abagabo babo abatware kwitwa umugabo wawe ubutware ni inshingano z'iki zanyu Imana ibaho umugisha nigeze mbivugaho hano nagiye muri salon ngiye kuyogoshesha numva umugabo warahamagaye ati tikazungu we ti mwanya ndaza kuza mu rugo ese kazungu hamagaye nindi ti numugabo wanje ti nta yindi zina ngiye wanzi zina rya kazungu Yesu nashimwe cyane nagiye muri saro ariko nakuri ishuri ngo abagore ba kera bitaga abagabo babo abatwa ariko abubu ngubu simbizi bibiliya yavuze ba kera namwe niko mukibigenzara simbizi nimba abatabikoraga neza bagende mubikore neza imana ibaho umugisha arangije agera no kuba kubagabo ngo namwe bagabo nkuko mubane n'abagore banyu mwerekana ubwenge mwerekana ubwenge bura nimba ari ikintu gikomeye yewe umugabo niba kazaguca amazi siko byavugara umugabo akwiye kwerekana ubwenge mu byo avuga mu byo akora ugomba kwerekana ubwenge nuterekana ubwenge ngo ubereke umugore wawe azavuga ati wundi nta mugabo nashatse ntabwenge agize gute afite Hano ravuze ngo umugabo akwire kwerekana ubwenge mu byo avuga mu byo akora arangije avuga amagambo akomeye ngo kandi mubagire neza mubafate neza kuko bameze nk'izabya zoroshye zidahwanyije namwe kugira gute gukomera Yesu nashimwe cyane Niyo mpamvu umugabo mwiza umugabo ufite umugore akwiye kwerekana ubwenge kandi akagerageza uko ashoboye kose Bibiliya iravuga ngo bameze nk'izabya zoroshye ngo ntabwo zihwanyije n'umugabo kujya gute gukomera iri ni ijambo ry'Imana kandi avuga amagambo akomeye ngo ibyo mubikore ngo kugira ngo amasengesho yanyu ataza kugira iki inkomyi ntabwo wasenga neza ntabwo wasenga umugore wawe mutari kubyumvikanaho neza ngo amasengesho yawe abashe kugira koma ntabwo bijya bikunda isengesho umugore wawe gusengeye isengesho umugabo wawe gusengeye rijya rigira koma Yesu nashimwe cyane kugira ngo amasengesho yacu atagira inkomyi nuko ugomba kubana neza nuwo mwagize gute mwashakanye turi buze kwihuta kubera ijambo ry'Imana cyangwa se kubera n'umwanya wacu dufite ariko kandi hari ibintu by'ingenzi tugomba kuvuga Bibiliya ivuga neza mu Bakorinto ba mbere ibice byaho birindwi Pawulo nabo baramwandikiye mubaza ibyo gushyingirwa sinza kwasoma aravuga ngo ibyiza nuko umugabo atakora ku mugore
yabireka rwose kuko Pawulo we ukwerebaga yarebaga icyo gihe ingo uko zari zimeze yarebaga amakimbirane yarebaga ibibazo yarebaga ingorane mu icyo gihe aravuga ngo ibyiza nuko umugabo atakora ku mugore akabireka rwose ariko arangije avuga ijambo rikomeye bwo kwinda gusambana umugabo agiriwe mugore ndetse n'umugore agiriwe mugabo akomeza avuga mu icyo gice aravuga ngo kandi umugabo ahe umugore imukwiriye byose buriya kwifuza kumugore kuri kumugabo wiwe ugomba gukora ibishoboka byose ugahereza umugore wawe imukwiriye byose muyandi magambo ntacyo akwiriye kwifuza ugifite ndetse nicyo waba udafite ujya kujya gute kujya kugishakisha kugira ngo wize ijambo ry'Imana icyo rivuga arangije avuga n'umugore nawe ngo n'umugore nawe abigenza atyo ahe umugabo wiwe imukwiriye byose buriya nimburi hano ukaba uri umugabo ariko ukaba udaha umugore wawe imukwiriye byose hari ingo nyinshi kugira ngo umugabo avugane n'umugore babanza kumwandikira akamubwira ngo sheri n'ubishaka tuzaganira ndakubwiza ukuri imbere y'Imana hari rubanza kandi rukomeye akamuhara ndefu ho kwa muganga sehashika igihe cyo kuzaganira kandi babana mu nzu imbere y'Imana uzabazwa ibyo wagombaga gukorera umugore wawe cyangwa se umugabo wawe abantu bakabana nk'injangwe n'imbeba mu nzu ntabwo bikwiriye ingo z'abakristo ingo z'abantu baje mu nzu y'Imana bagasezerana nimburi hano ukaburi umugore nimburi hano ukaburi umugabo ishingano Imana itanga n'ukugomba guha umugore wawe cyangwa umugabo wawe imukwiriye byose nigeze njya ahantu hamwe ngiye mu rubanza rw'umugabo n'umugore umugore arandegera aravuga ati uyu mugabo yaguze computer niyo yabaye umugore wiwe ayishyira hagati yanjye nawe arararea amafilimi yose nuko mbajije umugabo arambwiye ati nibyo mbamba ndi mu bintu mba ndi mu kazi akazi kabera mu buriri Pawulo wa yabivuze neza aravuga ngo kandi ntimukimane nyuma yo kuvuga amagambo ngo keretse ahari mwagize gute mwasenze nituvuga kwimana abantu bakuru hano barahari barabyumva Yesu nashimwe cyane yavuze gutanga imukwiriye byose arangije aravuga ngo kandi ntimukimane kereka mwasezeranye igihe cyo kujya gute cyo gusenga ndabona fana ari kundeba cyane Yesu nashimwe sinzi nimba ariko yarize ubwo yabimenye gutanga imukwiriye byose ukabitanga byose kandi nyuma yaho Pawulo avuga ngo ntibakimane kerere wabimenye ngo tuzi bitubwire masema mariyase Yesu nashimwe cyane aravuga ngo keretse basezeranye igihe cyo gusenga cyonyine nicyo Pawulo yavuze Yesu nashimwe cyane yemwe bagabo namwe bagore kujya mu kazi aho ukorera simpazi mu mujyi ukazuvuga ngo wananiwe ufite inshingano zikomeye cyane Imana yagushinze n'uyu munsi wa none Imana yongeye kujya gute kuzibasubiriramo Yesu nashimwe cyane ugomba gusiga umwanya uwo mwagize gute mwashakanye sibyo mwanya wo kuganira mugahuza iki urugwiro se murahari cyangwa mwagiye Yesu nashimwe cyane aravuga ngo ntimukimane kereka igihe cyonyine tamoro ni igihe cyo gusenga murabyumva ni igihe cyo gusenga naho ubundi iminsi yose ni tayari Yesu nashimwe cyane iminsi yose nuko
Aronge aravuga ati ko muri kuvuga se Aronge aravuga ati kandi ngo mwongere guhura Satani atabageragenesha irubu ry'imibiri ya Nimuhere mu masengesho ugasanga umuntu ngo nge ngo none nasenze y'icumi ejo nashyize y'icumi n'itanu ariko ari gutinya inshingano hari abantu batinya inshingano bakajya mu masengesho aha muri humva nimba uri hano uvuye ngo Imana ikubabarire abagabo batinya inshingano bakaba ngo bari gusenga abagore batinya inshingano bakaba ngo bari gusenga ndababonamo kandi barimo ayo masengesho ayo usenga Imana ntabwo yumva kuko inshingano yaguhaye ntabwo zikora Yesu nashimwe cyane wavuye iwanyu ntawe uguhase wemera gushaka niyo mpamvu izi nshingano zose ugomba kujya gute kuzubahiriza Yesu nashimwe cyane ntabwo ndibuze kuvuga byinshi umuntu wese afite inshingano ningiye kuvuga ngo zo kubebeza kubebeza se murabizi inshingano zo kubebeza abantu se bashobora kuba atari kubyumva ariko gutetesha inshingano gutetesha uwo mugomba kujya gute uwo mubana Yesu nashimwe cyane ubushize nababwiye umuntu washatse umugabo ari i Burayi yarambwiye ngo umugabo wiwe yaramubwiye ngo azamubwira umunsi wo gupfa kwiwe ngo noneho ngo aho kugira ngo apfe ngo azapfa mbere yuko umugore apfa numva ngize ishyaka ryo kumenya isi impamvu azapfa mbere niyihe arambwira ati mugabo naramubajije arambwira ngo ntabwo ngo yaba ahantu umugore atari ngo bikundi ngo niwe mugore wa mbere yabonye ku isi ngira amatsiko yo kumenya ikintu amukorera mubajije umugore arambwiye ati umugabo wanjye akimara kuza nkimara kubona ko avuye mu kazi ndamusanganira nkamuhobera nkamutwara mu maboko nkaho yarwaye nara ngo yarangiza akamushyira ku buriri akamwambura imyenda yamara kumwambura imyenda akamujyana muri dusha akamuhagira kandi ntabwo mutwara huti ngo ngwino hari ukuntu umuntu acyakujyana umuntu ngo ngwino akabikora mbese nko kugira ngo abyikureho amutwara buhoro amubebeza amujyana buke sheri uri bwoge uraza kumera neza nubwo waje watotse ari kuri buze kugira gute kumera neza amutwara gake paka mugije mu mazi akamuhagira guturuka ku mutwe kumanuka no mu mano ba umugabo akabararuhutse yarangiza akamusiga neza pana kwa gusiga kwa kundi muntu hari ukuraba hoya akamusiga akamunogereza umugabo aravuga ati nta handi hantu nazaba uyu mugore atahari najya gupfa azabimbwira ngiye mbanze pfe Yesu nashimwe cyane bitandukanye n'umugore uzwa ngo sheri ngo babana bangu urabona ngo kibwangu yanduhije mbese umugore gusa ngo yigize bize mu bana nta buri ibintu ari gukora urumva ari mu bana ukunguku birababashe biteye n'agahinda bo bihorere ufite inshingano zo gutetesha yano yabijyana bitangiye impama ya mungu yabitangiye uko nguko uri kubikora ariko uzakomeza kubikora uko nguko kuzana akantu keza ukamutemeka shikarete n'umubwira ati aka kantu ko kakuryohera nanjye ni gukomeza undyohera mu mutima wanjye ndanezerewe amagambo meza
azatuma fani ibiro byiyongera azagenda hano nyabugogo yose aseka kakiro hose aseka ubuyabaga nyine afite irungu arakaye ariko urabona uko yatangiye guseka azakomeza kugenda aseka Yesu nashimwe cyane ugomba kumutetesha ugomba kumukuyakuya ugomba kumukora buri kimwe cyose ibintu yabuze ibyo ari byo byose wowe ni wowe bishingiyeho ni ugomba kugira gute kuyimuhereza izo ni inshingano zawe Imana iri kuguha umunsi wa none Yesu nashimwe cyane nafani nawe kandi nuko nguko gitegure ufata amazi sheri aka kajumba nukarya ukomeze wumve uguwe neza ndacyagukunda Yesu nashimwe kandi nubikora neza umunsi Imana izaza kubareba kuko Imana nabwo izababaza mbabwire ngo kansoze Imana izababaza aho mwashakanye Yesu nashimwe cyane Imana izakubaza umukobwa wayo yaguhaye kuko umunsi wa none nibyo kuko ababyeyi babuguhaye ariko iyi ni gahunda y'Imana kuki se babuguhaye ntuze ntuhituta waje hano imbere y'Imana rero umunsi umwe Imana izakubaza fani yaguhaye ikubaze ngo umukobwa wanjye naguhaye byagenze bite cyangwa si musore wanjye naguhaye byagenze bite wamutwaye gute wamuhaye imukwiriye byose ndabifuriza ko umunsi Imana izakubaza zasanga mu byukuri byose barabashije kujya gute kubitunganya nimwakire ijambo ry'Imana Reka mbaze John nakomeje kubona ari kwibaza ku ibintu ari byinshi kandi bigoranyemo kuko urugo ni ishuri kandi ritarangira ahaguruke John umaze kumva inshingano Imana itegeka abashakanye cyangwa se abagiye gushaka urumva ibintu zabivamo nimba wumva bikugoye ubihakane rwose ni wumva ari byo uzabishobora uvuye ngo mbyemeye nyo dukomere Imana amakimeshi cyane Fani nawe haguruka Fani wenda bona ari gutanya kuzunguza umutwe Fani tubwire ma ibi bintu byo gukomeza gukunda John imisi yose wanabyaye n'abana bari kukurushya nanjye numvise ari ibintu bikomeye ariko ni inshingano Imana yatanze kandi zigomba kubahirizwa byo kumuha ibimukwiriye byose byo kutimana nabyo Imana yabivuzemo byo kutimana nabyo birakomeye urumva uzabishobora nimba uzabishobora ngo mbyemeye nyo Reka yongera asubiremo cyane ni umuririmbyi ndabizi kutimana urabyumva gukomeza kumukunda reka nabira bikwavuze byo kuhagira nabyo byajemo buriye nabyo byajemo kumwuhagira kumufata yananiwe ti sheri ukamwegamiza kumusiga amavuta ukamudodobezeka ubyemeye utyo byose ngemeye ngo byose adakuyemo na kimwe abyemeye atyo haleluya Imana ishimwe mwicarire reka nsabe umuntu washobora kubangamira ubukwe bwa John ndetse na Fanny akumva rwose nubwo bari kubyemera we afite akangonongono yumva avuga ati ibi bintu rwose ngewe sindi kubyemera tifite impamvu yatuma rwose badasezerana ahaguruke nawe aze abitubwire bamuhe mikorofone nimba adahari rero ubwo ngubwo ndaza kumva ikintu kigomba kuba nyuma y'ibyo hari uhari mundebere inyuma murebe nimba nawe uhari arahari nawe uhari ubwo rero urukundo rwa Fani ndetse na John ntagira uzongera kugira ikintu yaruvugaho dukomere Imana amashyimeshi cyane baturebe na honorayini barebe niba ntawashyize urutoki hejuru
Yesu nashimwe cyane. Rekero mbasabe batambuke na pae na mari ni ntacyo nabo baze abarimbye mushyira makaririmbo mwagiye. Yes. Yasha makaririmbo. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I'm wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. Oh, my life should have been faithful. Kugira ngo oh my life you have been so always so microphone arazamura akaboko manure urupapuro hasi gakeya azamure ikiganza kiburyo kizamure cyane rwose tuzava ngo ntiwarahiye njewe ndahaye Jean vuga cyane kugira ngo tukumve neza njewe ndahaye Jean ndakwemeye wowe akitugeneye Frascois umbere umugore w'isezerano ndagusezeranya ko ndagusezeranya ko nzagukunda agukundwa kaza haba mu byago haba mu makuba byiza dukize cyangwa dukenye ndagusezeranya ko nzaguhemukira kandi ko tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse Imana izabifashemo komera Imana amashimeshi cyane komera Yesu amashimeshi cyane arahiye neza aramusezeranyije zamura akaboko k'iburyo ukazamure cyane umanure gakeya katwumvinda hiro jewe Francois kitugeneye ndakwemeye wowe Jean Dahayo mbere umugabo w'isezerano ndagusezeranya ko nzagukunda ngagukundwa kaza haba mu byago haba mu byiza dukize cyangwa dukenye ndagusezeranya ko nazaguhemukira kandi ko tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse Imana izabimfashemo komera Imana amashyi menshi cyane reka ndebe impeta bafite bazanye ubusanzwe aba ni abakozi b'Imana aya ni amasezerano y'Imana ibyo yavubwiye none irabisohoje rero n'abaririmbyi n'abacuranzi uyu mwanya ni uwanyu ndaguha iyi mpeta kandi izi mpeta uko nzibona ni impeta za zahabu zisa neza zirahenze nkuko nabo bahenze rero bagiye kuzambikana kano kanya nanjye reka zisengere mana ishobora byose mana ikomeye sengeye izi mpeta bagiye kwambikana nkuko bagiye kuzambikana nkuko zimeze ni impeta zidafite inenge n'imwe ni nako urukundo rwabo ruzarangwa n'ubugwaneza kuvuga neza zarangwa no kudahemukirana nkuko izi meta zimeze niko nabo bazakomeza kuba bameze bari umwe urakoze ko izi meta
nta numwe uzayikuramo ahubwo ibyo wavuze ku miryango abashakanye byose bizabasohoraho byiza urakoze ko wumvishe gusenga kwanjye no kunyinga kwanjye amen Johnny bonye sta nkaho ndeba ngira ngo uraza amagambo menshi wamubwiye kugira ngo umukure mu muryango wabo yarameze neza rero uwe ugiye kumubwira amagambo ushaka amwe mu magambo ugiye kumusezanya imbere y'abantu bose bari hano nk'ikimenyetso cy'uko mu byukuri umukunda nk'ikimenyetso cy'uko hari amagambo wamubwiye bigatuma umutima we unezerwa n'uyu mwanya ugiye kuvuga yandi natwe yadusangize kugira ngo bibe ikimenyetso cy'uko uyu munsi none ubishyize ku mugaragaro urukundo wamukunze gaho baguye mikorofone bayigufashe humura ufite igufasha ugiye kubanza kuvuga aha washaka kuririmba ikanegereye yes. Ni wowe rukundo nari ntegereje mu busore bwanjye namaze gusengera none tugiye kuba ni wowe rukundo nari ntegereje Musoreka jena umaze gusegera none tugiye kubana mukunzi wawe kayongere twumve ngo umve ngo ubusore bwe yawumaze ngo amusengera Isi wena wonye abakobwa batangiye kurira humura nawe bizagenda neza Imana isezeranya yarangiza igasohora aho umuntu yabonye na nzira Imana ibizifite nyinshi kandi bikora ititaye mu gutenebuka mu mitima yacu Mana shimwa shimwa Himbazwa Mama mara ni wewe kusuhirie Shimwa Kandu himbazwa Mama mara ni wewe kusuhirie Hallelujah. Kano kanya banje gushima Imana. Yego. Kubwo uyu munsi mwiza Imana yaduhaye. Njewe ndishimye cyane. Njewe ndishimye cyane kandi ndagusezeranya ko Amen. Fani mushimire rwose, fani mushimire. Wow, mushimire fani, mushimire rwose. Ubusore bwe yawumaze amusengera. Ah. Nureba rero. Reka na fani nawe tumuhereze impeta. Agira amagambo amusezeranye. Thank you.
kibano cya gitero ubwo turizana ukizera Yesu ni ikamo yewe ndahari bafatanye nibaza kurekurana njewe Françoise kitugeneye usezeranyije kugukunda no kubana nawe bibi no mu byiza ubuzima bwose twabamo mukubaho kwanje kose nemeye kubana nawe usezeranyije kugukunda mukuri na buryarye kandi iri sezerano mvuganye nawe uwiteka ari we uzadufasha kurisoza amen wa komera Yesu amashimeshi yoni tindagushimira impamo ya Mungu reka dusabe yoni amutwikurure amutwereke abaringi bari kuririmba Your love is kind Your love is patient You fill my heart With so much peace and joy Amazing, you make my life feel brand new. All your promises are yes, and amen. You're not a man, you never lie. Jesus, Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, existence. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, bagiye gusinya bari bari kuri mano mundi tumana kubasengera What can't you do? What won't you do? Nothing impossible. Tu se gatoya. Yewe apotere Nyastro Jabo Siko. Ndemeje ko abangaba John ndetse na Fanny babaye umugabo n'umugore ko bazatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse. Imana izabibafashemo. Amen. Reka batambuke. Ubabaye umugabo n'umugore. Bajye gusinya Who can stand against the law? No one can No one will Who can stand against the king? No one can No one will. Oh, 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 victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh. Victory belongs to Him. Oh, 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 victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Victory belongs.
begere hano hafi gutya bagiye gupfukama ituro ryose duhagurutse tubasabire kubyara abahungu n'abakobwa tubasabire gutunga no gutunganirwa tubasabire amahoro y'Imana sabe aba pastor turi kumwe nabo hano nimba kandi hano pastori umushyitsi na waje wabisigiwe azatambuke nayo kugira ngo dufatanye pe na mari na mukomeze kuba muri hano nta kibazo apasite turi kumwe mutambuke hano kugira ngo dusenge yego sawa pastor Minani ariwe uzamura isengesho kugira ngo abaheshe umugisha kandi Imana izakomeze ibagire neza itoro kwese duhagurutse niba ntacyo yatwaye ni byiza ubukwe bwo hano abantu bose kadusenga apa ina bane mudufashe na musenge nta kibazo reka duhe Imana icyubahiro dusenge Uwiteka Imana ikomeye urahambaye uri Imana ishoboye byose uri Imana nyamana uri Imana isozeranya igasoza uri Imana ishyiraho igakuraho uri Imana isohoza ibyo yavuze muri kano kanya abana bawe turagushimiye kubw'uko ushohoje ibyo wagambiriye kandi ukaba ushohoje ibyo wasezeranye uyu ni umuhango watangiriye muri Edeni ubwo washingiraga Adamu na Eva ni nayo mpamvu uyu munsi urwo rugendo rwatangiye muri Edeni rugikomeje aba n'abana bawe aribo John ndetse na Fanny ndagushimiye kubw'urugendo rukomeye bagiye banyuramo rwa gisore harimo intambara zikomeye harimo ibirushya bigoranye ariko mwami bakabapfukamye angaha nk'umugabo n'umugore kuko wamaze kubyemeza turagushimiye Uwiteka kwiki ari igihamya gihamiriza abantu ko uriho kandi ugikora na bugingo n'ubu turagushimiye rero ko wahabaye yaba mu rugendo rwabo batangira iyi gahunda wabanye nabo turagushimiye ko uyu munsi wa none byemejwe kumwe ari umugabo undi ari umugore kandi ijambo ryari rakavuga ngo iki Imana yafatanyije n'akagira umuntu gitandukanya turabasengeye tubasabiye umugisha tubasabiye kwaguka tubasabiye hungu na koga tubasabiye iterambere uhereye nonaha uru rugo rwabo turasaba ko rwaba ijuru ritoya abazarugeramo bashonje bazarye bashima izina ryawe abazarugeramo bafite ibibazo bazabona ibisubizo by'ibibazo bari bafite abazarugeramo bafite intimba bazabona umunezero muri uru rugo kuko ari we watangije uyu muhango kandi akaba ari nawe uhagaze mu mwanya wa none turabasengeye rero duhagaritse intambara zose za zindi ziba mu mago za zindi satani ajya ahagurutsa maze ibyari ijuru ritoya rikaba aho abantu bifuza kutaba izi mbaraga turazinanije izi mbaraga zibuza abantu amahoro zigakura abantu mu mahoro wabashyizemo izi mbaraga zitanya abantu turazinanije uru rugo turukorotije amaraso yawe mwami Yesu reka aba ari urwirindira kandi ari urugaragaramo aba ari utanga ibyishimo aba ari utanga amahoro ari intambara ziturukiye mu miryango izo turazinanije ari intambara ziturukiye mu baturanyi amagambo yose turacerekesha mu izina rya Yesu duhamagaye gukora kwawe duhamagaye imbaraga zawe reka ubahereze umugisha bazarinde imvi z'uruyenzi bagifite urukundo rwo muri fiancée bazarinde imvi z'uruyenzi bagikundanye bakireba n'akana ko mu jisho mwami ndagushimiye reka urugo ruzabe mu ijambo ryawe bazasenge babe hafi yawe kandi nibataka ujye ubatabara ikintu cyose bazagusaba mwami uzabe hafi yabo ubagire neza turagushimiye rero kuri urugo ari urwubatse kandi akaba ugiye kurukomeza kandi akaba ugiye kubana nawo urakoze kubikoze ngaho bana nabo mu buryo bwose yaba mu buryo bw'umwuka yaba mu buryo bw'umubiri yaba mu buryo bw'ubwenge reka imbaraga z'Imana zibe ku buzima bwabo urakoze tugukomeye amashyi menshi mu izina rya Yesu amen twongere amashyi menshi Imana nibikoze sabe pastor Minani n'ubundi maze gusenga atange impamyabushobozi sabe efuta umuyobozi wa efuta aze hano n'umuyobozi wa Yesaya aze hano mama Yesaya mama efuta kuko niyo miryango babarizwamo tugiye miryango 12
rero turabaha impano usinzwe twateguye impano baraza kwaza impano batamboke haleluya reka turi kubahereza certificate yabo reka tubanze tuzamura imana icyubahiro twese tuzamura imana yacu icyubahiro hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo biva mu gusenga ariko iki ni icyemezo cyangwa se ni impamya bumenyi impamya bushobozi abanyarwanda bavuga ngo ukize ubusore arabubagiye aba bantu mubona banyuze mu bintu byinshi ntabwo bagomba kuvira mwahoro badahawe ikintu kibashimira kinabemeza uburyo babaye intwari rero ni impamya bushobozi y'ibintu mwagiye munyuramo John wanyuze mu bintu byinshi Fanny mwanyuze mu bintu byinshi ariko nk'itorero iyi ngiyi bahita ngo marriage certificate ni icyemezo cy'uko bashyingiwe ubu no kuvuga ngo uhereye none aha ngaha hari abazimu bapfuye ku buzima bwayo hari abadayimoni bapfuye ubusa umva hari imyanya ifunzwe bitewe n'uko iki cyemezo kibahawe kugira ngo kijye gihora kibibutsa ko hari intambara mwanyuzemo itorero rirabashimiye kandi mu izina ry'Imana yacu ishoboye byose iki cyemezo kizahore kiri imbere yanyu kandi umwe najya kurakara cyangwa ahuye n'intambara mujye mukubita wijije umenye ko mwanyuze mu ntambara ziruta izindi zose mwahura nazo Imana ibahereze umugisha kandi bakomeze arakoze cyane reka dusabe mama Efuta nawe agire icyo avuga kuri ya Bibiliya afite amena haleluya haleluya turanezerewe ku bwanyu iyi ni impano itorero ryabageneye impano idasanzwe y'ijambo ry'Imana igihe cyose mugeze mu kaga igihe cyose mugeze mu ngorane cyangwa se igihe cyose mugize amagambo mwumva mujye mwibuka ko hari ijambo Imana yabavuzeho kandi ko hari ijambo ry'Imana rigomba kubahumuriza rero twabageneye iyi mpano nk'ijambo ry'Imana kugira ngo mujye muyisoma kandi ibahumurize Imana ibahumugisha Baracyabaha impano Haleluya Imana yacu nishimwe nange ngiye kubaha impano y'indirimbo itorero ryabageneye cyane ko ari n'abaririmbyi Fanny ni umukobwa wanjye mu muryango nyoboye ni umuririmbyi John ni umucuranzi urumva ni amata yabyaye amavuta Imana rero ni ukuri Fanny itorero ryararebye risanga kubera ko n'ubundi uri umuririmbyi kandi abagabo Bibiliya niko yanditse ntago ari twebwe twabyanditse ngo bazarya babizicyuye igihe azaba yaje yabizicyuye afite stress ujye umuririmbira umuririmbire urebe izazaburi urebe izo gushimisha umuririmbire kugira ngo John za stress zose yazanye avuye mu kazi yumva nyuzwe Imana yo mwishimira kugisha arakoze cyane Imana iraho umugisha ngira ngo bajye kwakira amaturo baririmba baririmbyi dusoreza aho ngaho dukomere Imana amashyemeshi cyane bamanuke hano hafi bamanuke hano gutya twakira mutwakira amaturo mugiye gutangira gukora mashini yuko Imana ibakoreye ubukwe You are here touching every heart I worship you. You are here. You are here. You are here. Walking everyone. I worship you. I worship you. You are here. Moving in the midst. I worship you. I worship you. You are here. You are here. Walking every heart. I worship you. I worship you.
cause we make a we make a miracle walk from this keep night and the darkness. My God, that is who you are. We make a miracle walk from this keep night and the darkness. My God, that is who you are. We make miracle walk from this keep night and the darkness. My God, that is who you are. We make a way make miracle walk from this keep night and the darkness. My God, that is who you are. Stop, you never stop worker. You never stop, you never stop worker. Even when I can freely need to work, even when I can see need to work, never stop, you never stop worker. Never stop, you never stop worker. Even when I can freely need to work, even when I can see need to work, never stop, you never stop worker. You never stop. We make a way make miracle walk from this keep night and the darkness. My God, that is who you are. We make a way make miracle walk from this keep night and the darkness. My God, that is who you are. We make a way make miracle walk from this keep. Even when I can't see you work, even when I can't feel need to work, you never stop, never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I can't feel need to work, even when I can't see need to work, you never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I can't feel need to work, even when I can't see need to work. Even when I can free you to walk up, even when I can sing you to walk up, never stop, you never stop walk up, he never stop, he never stop walk up. Hey, make miracle walk, promise him, night and the dark days, my God, that is who you are. We make a make miracle walk, promise him. Twese duhaguruke dushime Imana. Arakoze cyane abageni bacu basubiye mu myanya yabo. Twese duhaguruke. Mana turagushimiye yuko uri Imana ijya neza, uri Imana yacu. Umuhango wo gushyingira John ndetse na Fanny uri hangaha, urakoze ko bigenze neza. Babaye abagabo n'abagore, turagushimiye nk'umuryango mu mpande zombi, turagushimiye nk'itorero, turagushimiye mwa Imana. Aba Kristo turagushimiye nk'inshuti, turagushimiye rero bahumugisha izindi gahunda zose sigaye umwami uziyobore kandi urusheho guhira imirimo y'amaboko yabo ndetse n'abantu bose baje ahangaha kubwira Fanny ndetse na John. Tugukomeye amashyi mu nyinshi, gendana nabo bane nabo n'iteka ryose. Amen. Uyu munsi rero arageze ko bava muri sokwe kwa no morango habona jewe ndakwakiriye kubona
kimana yifatanyirije na ushobora kunyitandukanya muzakunda n'ubuzima bwanyu bwose maze mwibanire gushika ikimana ikimana yifatanyirije na ushobora kunyitandukanya muzakundana Muzakunda n'ubuzima bwanyu bwose maze mwibanire gushika ikimana ikimana yifatanyije na ushobora kugitandukanya Muzakunda n'ubuzima bwanyu bwose maze mwibanire gushika ikimana ikimana yifatanyije Ushobora kugitandukanya Uzakunda n'ubuzima bwanyu bwose Maze mwibanire gushika gupfa Uyu munsi rero harageze ko tuva muri sokwe ni hotel Twagaragaza urukundo rwacu